Niko muze bubiretse rwose. Ahubwo si kano kana mbonye gatambuka hano kikatisha, bite byakora? Kaha. Abonye gakata rwose kameze neza. Ngira ngo uti narakamaze. Warakamaze nuko. Ni sawa, nta ni neza ntari uretse gato ndaje nkuvugishe kandi aho umuntu uri kumpamagarika. Niko muko. Gariyora Kamugere hariko. Agihera. Hosha musa. Komera cyane. Ndakomeye. Waramutse ute? Namutse neza muze. Ntuzi ko ndi kubona unzindukiye. Nakuzindukiye. Ariko nawe urugi rwanjye uvurukuyemo. Nawe. Ni karibu muza. Ni karibu. Nawe ubundi suragira musaza. Rero ndi kubona imyaka ikujyanye mu Kambe nicaye. Kuba wicaye. Ese muze, rero twari tuburanye. Twari tuburanye se duherukana ryarira buriya? Duherukana. Cyagiye duherutse kureba cya kiriya cyo muri no stress. Muri no stress sha. Aho nawe nsigaye iby'ibyana barabimbwiye, ni ukuri kw'Imana musaza. Ese hari amafaranga ubona twayamaze ikimwa nikoze? Ni ukuri kw'Imana musaza, ni ukuri kw'Imana ubwo ndakuzagwara sida. Njye ndashaje sha, njye ndisaziye hababaje abakiri batoya. Ahubwo se mbwira, nta kintu waramukanye ko naramukanye nshaka gikomera? Icyo nshaka se uragira ngo shawe ubuze shaka ahandi kantu kigena kuko gutya mu nzu yanjye nda n'ikintu kirari mu ukuri kw'Imana pe. Nta kintu waramukanye? Nta wowe nicaye unicariye. Sinumvishije ngo watishije wa murima wawe hano haruguru ku kizu? Ah, shaka ndebe. Nareba ko nabona akantu mu nzu musa, ni ukuri kw'Imana. Reba ko wabona agakeregeshwa wenda. Kanze ndebe, ni ukuri kw'Imana musaza, kanze ndebe. Harya ibinka zanjye zimaze kuba zingahera? Mbega kana, mbega kana, aka ko kansazuye. Niko muze bubiretse rwose. Ahubwo si kano kana mbonye gatambuka hano kikatisha, bite byakora? Kaha. Abonye gakata rwose kameze neza. Ngira ngo uti narakamaze. Warakamaze? Ni ukuri pe. Aka ko kansazura pe. Kakuvana mu busaza bwawe, ni ukuri kw'Imana Ndinze muze. Ngana nti sindabona umwana ufite ikibuno kimeze kuriya. Mbonye gafite ikibuno. Ahubwo nakiyemeza niyo namuha n'inka ebyiri ariko. Si ufite amafaranga? Ndayafite. Mukurikira icyana muratahana. Turatahana. Muratahana mukurikira wewe. Cyangwa se akanyuzamo ijisho. Oya, ndakazi. Enda kora ubu nanjye niyo gahunda. Ni gusaba Kanze mwamuze. Mukurikire ndebe ubwo kano kagongo kanjye kakongera gukora. Ni ukuri kw'Imana muze, karere. Tuzabuze ikindi gihe. Sawa. Ayo kansigare nireshetse hano. Amafaranga gara ubushomeri bwaratenda amafaranga ndamugora. Ni sawa, nta ni neza ntari uretse gato ndaje nkuvugishe kandi aho umuntu uri kumpamagarika. Niko muko, bite? Amakuru? Ni neza. Bitetse ko watambutse utatuvugishe kandi waturebaga. Nari ndi kuri phone gatoya. None se sha, ko nakwikundiye? Nakwikundiye, ntabwo wanyemera tugasohokana se nkagutembereza ku mashyuza? Ndi rero ntabwo njya nsohoka. Ntabwo ujya usohoka? Oya sha, buriya ni ukuvuga ngo ubundi gusohokana na turiya twana tudafite igiceri, urabona twe twakoze ikofi, njye mfite ibikuyu, uranyumva, mfite amato mu Kivu. Rero ngiye gusohokana nanjye, nta kibazo rwose, nta kintu wamburana. Ngo zagize umuntu mbona nsohokanye n'umusaza usohoka. Umusaza? Umusaza ni mu mutwe, gusaza ni mu mutwe, kubera ko imyaka ni imibare sha wakana we. Oya, nuwambona yanseka, nuwambonana nawe yanseka. Urashaje cyane. Ako se sha, urabona ntari agasore? Urabona usibye kugenda nunamye ndi ku gakoni, ariko uragira ngo ntago ndagasore, burya ndacyafite akagufa. None se sha, urabona hari inzu ufite hariya mu rugerero ku muhanda, nta kuntu wanyemera nkazajya nkayiguha, nkayikwandikaho, tukazajya twiberamo twembi, nkazajya ngusura urimo? Oya, ibintu byawe bigumana, nta nzu yawe nshaka. Kano kanara, abana b'iyi minsi mwabaye mutari, ubwo wanze ibintu byose nguhaye? Ntabyo nshaka. Denda. Sawa.